bavuga ko iteka iyo uhisemo kumanika amaboko ku byo udashoboye ariko urushaho kwishima cyane, ariko nanone bavuga ko ibyo wanyuzemo n'ibyo waciyemo ndetse n'ibyo wahisemo kumanikira amaboko byose ubyibukiye wegereje urupfu mbere yo gupfa ndetse bikakubabaza cyane. Bityo rero ntugatoteze abantu badashobora kurenza amaso ibyo babona, kuko byibura twese tuzishima nitumara gupfa. Uzi icyo bivuze? Lukasi Samweli yakomeje ambwira ati Abeli yamaze kumbwira gutyo numva afite ukuri, ariko umutima utangira kudunda nibaza uburyo nzabwira Ninette ko mukunda kandi turi mushiki na musaza, nibaza uko mama wanjye Veronica azabyakira. Ariko Abeli akomeza kunshyiramo imbaraga anyibutsa ko Ninette tudahuje amaraso ku buryo wenda gukundana byakwitwa amahano. Abeli yakomeje kumbwira byinshi nshishikariza kudatinda mu mayira nsaba Ninette urukundo, ariko nk'umuntu utamenyereye ibintu by'inkundo nibaza aho nzamuhera. Abeli nk'umuntu nafataga nka mukuru wanjye mu cyimbo cya Enrique atangira kumpa uburyo nzabicishamo mparura inzira yo kubwira Ninette ko namukunze musaba urukundo, ambwira ati kugira ngo Ninette umwinjize mu rukundo neza ugomba gutangira kumukorera ibikorwa by'urukundo romantike, nko kumusohokana, kumugurira impano, kumutungura, kumuganiriza amagambo aryohereye umutaka ubwiza bwe. Ikindi ugomba gutekereza mu minsi idasanzwe wakoresha biri romantike, wenda nk'isabukuru ye cyangwa ku munsi w'abakundana cyangwa undi munsi runaka ufite aho uhuriye n'amateka ye cyangwa umunsi w'ibirori runaka, kuko ibyo bikomeza guhuza ibyiyumviro by'urukundo bikabikuza. Ikindi ugomba no kumusohokana ahantu hibanga hafite icyo hasobanuye cyangwa icyo hamwibutsa ku hahise he. Ibyo byose bizatuma abona uburyo ibye uba wabigize ibyawe, wisanisha nawe akaguha agaciro gakomeye kubw'ibyo umwibukije, bigatuma aguha umwanya ukomeye mu buzima bwe, akifuza kujya umuhora iruhande. Igihe ubishoboye ugakora mu nganzo ukamuririmbira cyangwa ukazana ubusizi ukamuvugira ibisigo bimusigiriza mu bisingizo by'uko umufata, nyuma ugafata akanya ko kumubwira akakuri ku mutima kumukunda, bigahorerana nuko nawe wamuteguye mbere byatumye nawe akwiyumvamo akakwisangaho, bigatuma nawe agukunda. Lukasi Samweli yarakomeje arambwira ati Abeli yamaze kumbwira gutya ageze aho yisubiraho ambwira ko ibyo bikora ku mukobwa wakunze umutima wigurira kugukunda, bityo kubikora kuri Ninette mbizi neza ko ankunda atari ngombwa cyane. Gusa nanone nk'umuntu utabyizeye neza by'impamo ko Ninette ankunda, nzabikoresha nanjye mushimira uburyo akomeje kumba hafi akamfasha muri byose, nkomeza mubwira ko ibyo byose yambwiye nzabikora, ndetse nzabikorana Ninette ku buryo nzajya mubwira ko namukunze naramaze kwigarurira umutima we burundu. Ibyo byavuyeho ubuzima burakomeza. Noneho kwa kundi Ninette yazanaga Helena ngo dusigarane, yarabikoze agiye gusohokana na Abeli nk'uko bisanzwe, atungurwa no kubona Abeli ahagurukije Helena bagasohokana amubwira ngo tube tuganira. Baraje njye na Ninette tugasigarana mu nzu twembi twishimye. Bya bindi Abeli yambwiye nzakoresha kugira nigaruriye umutima we burundu, kuva ubwo ntangira kubikoresha. Nzanira Ninette impano zitandukanye, musohokana, nkamutembereza ibiraro nk'ahantu hambere yubaha nk'ahagize amateka, yari nako nkomeza kumubwira amagambo y'urukundo. Nyuma ntekereza ku munsi runaka no ahantu hafite icyo hasobanuye kuri we, nsanga ahantu hibanga namujyana ari ukumujyana aho namurohoreye mukura mu isuri. Nibuka ko uwo munsi ari wo yaburiyeho musaza we Nikora, ndetse ari wo twagize isabukuru ye nk'umuntu utazi umunsi yavukiyeho. Ndebye mbona harabura icyumweru ngo uwo munsi ugere, ndetse ntiwatinda kugera mpamagara Ninette musaba kwitunganya kugira ngo igeraho amperekeza. Nanjye nditunganya nsezera Abeli, nawe ambwira ko amfatiye iry'iburyo kandi biza gucamo. Nyuma y'umwanya muto nisanga mu rugo nsanga Ninette yamaze kwitegura mu gakanzu keza karekuye kandi kagufi, mufata ukuboko mu kugenda. Atungurwa no kubona mwinjije mu gashyamba, abona dukomeje gusatira kuri ruhurura, namurokoyemo bituma atangira guhinduka. Mbona ko atangiye gusubira mu mateka ya kera, nanjye umutima utangira gutera vuba vuba. Ntekereza uburyo ntangira kuvuga musaba urukundo, ari nako nibaza uko nzakumera igihe aba yanyemereye urukundo cyangwa arunyimye. Nkibitekerezaho twisanga tugeze kuri rya buye rinini nari nicayeho wa munsi mubona atembanwa n'amazi. Ndamuterura muzamura hejuru, ndimwicazaho nanjye nzamuka mwicara iruhande. Mureba mbona imbamutima azamuganje, nanjye ndamwiyegamiza. Ngeze aho musaba ko namwongorera akantu gato, nawe ntegera ugutwi, ubona afite amatsiko menshi y'icyo nshaka kumubwira. Nanjye mwegereza umunwa ku gutwi, ako kanya mpita muririmbira akaririmbo k'isabukuru ye. Noneho kubyiyumvisha biramugora, ashesha urumeza amarangamutima, atuma ijwi ryanga gusohoka.
nanjye nk'umuntu wari wabiteguye neza ku murongo mbona ariko kanya ko gukomereza kumubwira impamvu nyamukuru namuzanye aho hantu h'amateka akomeye kuri we, kuko bisa nkaho ariho yasubirijwe ubuzima yari yamaze gutakaza. Ako kanya mufata ibiganza nitsa umutima niruhutsa mpita nubura amaso mwitegereza mu isura ye nziza itsura umunezero mu mutima wanjye mvuga nti Ninete, sinzi niba ibyo ngiye kukubwira bikuye cyangwa niba ari ubusazi, ariko umutima nama wampitiyemo amarangamutima nkugirira n'ubwonko bumpatira kuguhoza mu ntekerezo zanjye, nibyo bintegetse kwerura nkakubwira icyo mbitse mu mutima wanjye, nubwo mfite impungenge ko ari ryo jambo rigoramye ngiye kukubwira kuva wa munsi wa mbere twahurira hano muri ruhurura igutembanye. Mu by'ukuri kuva umunota wa mbere nkubona ntabwo nigeze ngukora mu ntekerezo zanjye na rimwe. Umutima wanjye w'igihe cyose wabayeho ukomezwa n'amarangamutima adasanzwe nari ngufitiye. Iteka nahoraga nshaka ubusobanuro bw'uko ngufata nkumva ko buriya ariyo marangamutima umuhungu agirira mushiki we nkabifata nk'ibintu byoroshye kandi bisanzwe biba mu buzima bw'abavandimwe. Ni ukuri ntabwo intekerezo zanjye zigeze zirekera kugutekerezaho n'isegonda na rimwe, ku buryo ibihe byose twagiranye kuva mu bwana aho bishyinguwe mu mutima bihora bingaruka mu ntekerezo nk'amafoto y'urwibutso cyangwa ubutumwa bwanditse. Ninete, ndabizi njye nawe twacanye muri byinshi kuva mu bwana na n'ubu bigikomeje nka mushiki na musaza, ariko nyuma naje gusanga byose hari ikintu gikomeye hagati yacu byari bibundikiriye, ari cyo urukundo. Mu by'ukuri ntabwo nzi neza ko wowe ubyakira, wenda ushobora kubifata nko kurengera, ariko ku ruhande rwanjye umutima ntabwo wanyemera gukomeza kwihisha mu kwitana mushiki na musaza, bituma tubundikira ikintu cy'agaciro kiri hagati yacu twembi tukakizibira, kandi aricyo nkomoko nyayo y'ibyishimo n'umunezero ku batuye isi yose, aricyo urukundo. Rwose ndabibona ushobora kuba wumva mvuga urukundo kumva mvuga usanzwe uzi dukundana nka mushiki na musaza, ariko urukundo mvuga ni rwa rukundo rugira abantu babiri umuntu umwe, rwa rundi abarurimo basangira byose bagahuza byose, rwa rukundo rweraho izindi mbuto ziryoshye, rwa rukundo rugize imwe mu mihamagaro abantu bahamagarirwa ariyo gushyingiranwa bagashinga urugo, rwa rukundo rukuza umuryango rugacana itara ryawo riwurinda kuzima, rwa rukundo ruhuza imiryango, rwa rukundo ruba inkomoko y'imiryango. Ninete, ngo urwo rukundo ngukunda, ni ukuri ndagukunda rwose, ndagusabye nyemerera dutangire urugendo byeruye, ndakwizeza ko nzakomeza kukurwanira ishyaka kurusha uko byari bisanzwe. Rwose ndagusezeranya ko unyemereye tugafatanya urugendo rw'urukundo utazigera wicuza, kuko tuzaba twibereye mu ijuru ry'urukundo. Sinzi niba nkugoye kubera gushaka kuguhindurira inyito kuva kwitwa mushiki wanjye nkakwita umukunzi wanjye. Mfite inzozi zo kuzakwita umufasha wanjye mu hazaza hacu, ariko ni ukuri ndagusabye wakira urukundo rwanjye, umutima wanjye ubashe gutuza, kuko namaze kubona ko ari wowe mutuzo wanjye ukaba umuhoza wanjye. Ndagukunda Ninete mwiza. Namaze kubwira Ninete gutyo, Chayamani mwitegereje neza mbona byamurenze kubyiyumvisha, byamugoye akomeza gushoka amarira, nanjye ntangira kumuhanagura amarira musaba kwihangana gatuza, ari nako musaba imbabazi niba narengereye cyane ku magambo mubwiye. Hashize akanya aratuza yitsa umutima, yubura umutwe, amahanga amaso ye meza yirutsa gato, akomeza ambwira ati Samweli, mu by'ukuri nyuma y'ijambo rikomeye kandi rifite agaciro karemereye umbwiye, ndumva nabuze uko nifata muri aka kanya. Ni ukuri ndumva hari igihindutse muri njyewe mu buryo ntashobora gusobanura, ariko mu ijambo rimwe ni uko ijambo ndagukunda umbwiye riryoheye amatwi yanjye kurusha andi yose nanyuze mu matwi. Iryo jambo ry'urukundo umbwiye rinejeje umutima wanjye kurenza kure andi naba narabwiwe. Samweli, sinzi uburyo nakumvishamo ko ngufata ku bw'aha hantu muri ruhurura wankuye. Yego birashoboka ko umuntu yakwibagirwa ibyo umuntu runaka yamukoreye cyangwa aho yamukuye cyangwa akamaro ke, ariko njye ntabwo nakwibagirwa ko kuba nkiriho mpumeka umwuka w'abazima nkaba narakuze nkavamo inkumi nziza kugera ubwo mpinduka inkuru mu bantu bose. Byose ari wowe mbikesha, kuko iyo utankura muri iyi ruhurura nari yari intembanye, mba meze nk'utarugeze ubaho, na nyuma yo kundokora mu butwari bukomeye wakomeje kumbera byose wakeneraga mu buzima bwatumye ntarigeze gufata nka musaza wanjye na gatoya, ahubwo nkagufata nka marayika murinzi nahawe na rurema, nk'incumbushanyo ya musaza wanjye nikora nabuze. Uko nakomezaga kugenda nkura, ni ku mutima wanjye waguhugiragaho cyane,
ngahora nguhangayikiye muri byose. Nyuma maze kujya muri kaminuza nanjye njya gutangira amashuri yisumbuye numvise meze nk'ugiye mu irungu, ntangira guhangayika cyane numva ko muri kaminuza ugiye guhura n'abandi bakobwa baturutse mu mpande zitandukanye bakagutwara ukanyibagirwa, bituma njya mpamagara Beri kenshi mubaza amakuru yawe, nkamubaza mwinja niba nta mukobwa wakwigaruriye, ngatungurwa no kumva ko uhora wigunze utabasha gukurana n'abakobwa. Ibyo bikanshimisha, ariko ku rundi ruhande nkaguhangayikira nibaza ikibazo ufite. Byatumye mfata icyemezo cyo kujya ngusura kenshi. Nyuma ntangira kujya nzana n'inshuti yanjye Helena, mfata nka mukuru wanjye mu cyimbo cya Tesi, kubera uburyo ariwe wanyemenyereje ikigo akandinda abanyuzura nyuma yo kumusanga mu ishuri amaze umwaka muri icyo kigo. Nyuma ntungurwa no kumva Helena ambwira ko yagukunze kuva wa munsi wa mbere unjyana ku ishuri ukamusaba kundinda, bityo mbimufashemo nawe umukunde. Mu by'ukuri nkimara kumva ko Helena agukunda nabaye nk'ukubiswe n'inkuba itagira amazi, numva ndihebye cyane. Ntekereza uburyo nahoraga nsenga ngo ntihazagire undi mukobwa ukwigarurira, none inshuti yanjye magara niyo igiye kukuntwara. Gusa nyuma numva ari ubusazi, nibaza impamvu nshaka kukwiharira ndayibura kandi igihe kizagera buri wese agashinga urwe. Ibyo bituma nemerera Helena kubimugiramo, aribwo twatangiye kujya tuza kubasura muri ghetto, twamara kubafasha uturimo ngafata Abeli tukagenda kugira ngo we na Helena tubahe umwanya mwisanzure. Ariko igihe cyo gutaha cyagera Helena agataharira ngo wanze ko mwitaho, nanjye nkamuhumuriza mubwire kuko muzamarana igihe muzamenyerana, ukamwiyumva ukinjira mu rukundo. None aka kanya ntunguye no kumva umbwira ko urukundo rwawe ari njye waruhariye. Ibintu bihise bingarurira umutima wanjye, nkamenyeraho ko burya nanjye nagukunze nkaba ntari mbizi. Ni ukuri nanjye ndagukunda kurenza uko mbivuga, kuko urukundo ngukunda rwandenze ku buryo mbuze uko nkwereka bya nyabyo igipimo cy'urukundo ngukunda. Gusa ukuri kw'impamo mu ijambo rimwe, nanjye ndagukunda.